Nguhaye ikaze mu isi y'ikoranabuhanga. Njye nitwa Mr X. Tugiye kuganira ku ikoranabuhanga ryitwa Artificial Intelligence. Nyuma y'iminota ingahe ukabona barahagaze, bari mu biganiro, bari kwiganira. Akazi kawe kagapfa, nyamara ukabona nta kindi gisubizo gishobora kuboneka. Ubu ngubu Artificial Intelligence iraza gukemura icyo kibazo. Barashyiraho robo, bayihereza ubwenge bukorano cyangwa se ubwenge bw'ubukorano, ikora ako kazi neza, itarebye ku ruhande, itari y'iminota, kandi kuri igihe kinini kurusha uwo muntu. Mu bitaro bitandukanye iyi Artificial Intelligence zamaze kugeramo, aho bayishyiramo ikabafasha gukora akazi nk'ako abanasi cyangwa se bariya bafasha abadogiteri bakora, kwita ku murwayi, kumubaza uko amerewe, kumushyira imiti, kumubwira kuyifata n'ibindi byinshi bitangwa muri serivisi zo kwa muganga. Wigeze na rimwe ukoresha abakozi, nyuma y'iminota ingahe ukabona barahagaze, bari mu biganiro, bari kwiganira. Akazi kawe kagapfa, nyamara ukabona nta kindi gisubizo gishobora kuboneka. Ubu ngubu Artificial Intelligence iraza gukemura icyo kibazo. Barashyiraho robo, bayihereza ubwenge bukorano cyangwa se ubwenge bw'ubukorano, ikora ako kazi neza, itarebye ku ruhande, itari y'iminota, kandi kuri igihe kinini kurusha uwo muntu.
Iri ni ikoranabuhanga ririmo riragurwa cyane, aho rifasha mu gusimbura cyangwa se mu kongera ubushobozi. Ibi bintu abenshi muri kumva bitabareba, ariko se reka dufate imyaka 30 ishize. Abenshi muri mwe ntabwo mwari muzi telefone, yaba iz'amatushe, smartphone ye n'iyindi nkuru. Smart TVs, imihanda ya kaburimbo, umuriro w'amashanyarazi, kwiyogoshesha ku matondezi, ibyuma bitunganya amaji cyangwa se biyakora, ibyuma bikonjesha amazi tunywa cyangwa se bikanayateka, amapasi y'imiriro, amafirigo, amamikoro-onde n'ibindi byinshi ntavuze nawe wibutse. Ibyinshi muri ibyo nta n'imyaka 10 ishize ubimenye. Ibaza imyaka 5 iri imbere. Ubu ngubu ikoranabuhanga ryageze no mu gisirikare. Hari intwaro nyinshi zikoreshwa ikoranabuhanga. Hari indege nyinshi zikoresha ikoranabuhanga. Ubu ngubu hariho imodoka zitwara zidakeneye abashoferi.